Niko muracyakurikira, nze tugende, indege itabasiga. Indege itadusiga? Indege igomba kubasubiza mu Kinyaga iri hafi kugenda. Uhinduye ibintu utese muri aka kanya? Ariko se ni ukudusuhuza? Ego mana, umuntu tudaherukana. Nta gihe cyo guhoberana mfite, mugire bwangu tugende. Urashaka se ko dusezeranira mu Kinyaga? Dusezerana? Ninde wakubwiye se ko dusezerana? Si wese wantumyeho ngo wariteguye nzaze dusezerane i Kigali, nibyo byoroshye. Nari nagutumyeho koko, ariko nagombye kubishyira ku wundi munsi kubera ko ngiye kujya mu butumwa mu mahanga. Uragenda se uyu munsi? Mu isaha imwe indege irabigurutse. Kuki se utantumyeho ngo mbuze kuza? Sinabonye akanya, kandi ubutumwa ngiye kujyamo bwarantunguye. Ariko se ko mbona hano hahumeka umwuka w'ubukwe? Ni umusore wakodesheje iyi nzu, arayirongoramo amaze kugenda. Ntacyo bitwaye, ubwo jye singenda nonaha. Hari umukobwa w'inshuti yanjye urongorwa uyu munsi, nshaka gutahira ubukwe. Uwo mukobwa se ninde? Ntabwo umuzi, twiganye i Nyamasheke kera. Ahaba se urahazi ngo ngwerekeze mpagusige? Se yitwa nde? Yitwa Abakobwa. Yanyandikiye ambwira ko namubaririza ngeze ku ruganda rukora imyenda rwitwa Nyangezi. Mutoni. Karame. Ubwo bwo ntubutahe, ndakubujije. Nta cyatuma ngenda ntatashye ubukwe bw'abakobwa rwose. Uremera ko ndi umugabo wawe? Bimpesha ishema mu bandi. Ndagutegetse, ntutahe ubwo bukwe. Rwose wambabariye ko mfitanye n'abakobwa amabanga menshi. Ntibishoboka, simbishaka, kandi ntumbaze impamvu. Waretse se ahubwo nkamusuhuza ngahita ngenda? Icyo navuze nakivuze, ntabwo nivuguruza yewe. Ariko rero sinkumva, ayo mategeko ntasanzwe. Utegeka ntagomba kwisobanura. Ubusa ahubwo singuherekeza. Ahubwo ni igihugu guherekeza, ndakwereka akayira kajya ku kibuga cy'indege. Akayira ndakazi, nakabonye. N'Imana agize nta n'igihe nari nifitiye. Ariko tuzaba twumva icyo ubwo butumwa buguteye gusibya ubukwe. Ni ubutumwa bwihutiwe, kandi rero ibintu byihutiwe bibaho. Aha ngaho tugeze ku muhanda ujya ku kibuga, twitahire. Ntabwo ni muhoji barenze irembo, nta byo kuvuga ngo mbageze ku kibuga. Ntabwo si mpambwe ko muhazi. Iki ni ikibazo nanjye nifite, nanjye ibintu bimbogamiye, nanjye nditegura urugendo. Nawe ugira urugendo rwiza. Namwe mugire urundi. Reka ndaheranwa. Eh. Nagushimye rwose, uri umwihanduza cumu. Reka ntawe utamenya, reka nanjye umaze kuba umunyamujyi wuzuye sha. Hano ariko mpafite akabaruwa kanyu. Akabaruwa? Nyuze hariya ku iposita nkabonye, ndavuga nti reka nkazane nkaguhe. Reka ndebera. Makira. Hayi. Rwose. Mama se baba bagiye kunguriza ra? Nta gitangaza kirimo. Ndebe ndebe. Yega maha. Baranyirukanye. Reka se, oya, iyo nkuru ntikavugwe. Nibyo rwose, ngo nzize ko basanze ndashoboye akazi. Umuntu uzi igifaransa ngo ntugushobore akazi? Soko ndamya nde wandeze? Akurega iki? Harya mvuze ngo iki? Nashaka kuvuga watumye banyirukana. Abantu bari bagufitiye ishyari ngo urakize, ubwo nibo bakugambaniye. Ntacyo bitwara, ariko Nyangezi arahari. Ariko databuja ubwo ugeze ahabi. Iyo umuntu yibutse inshuti burya aba ageze ahabi. Ibyo ntibikureba, genda ube uzira modoka gusa, dore isaha iri hafi, ndakererwa tugasanga buri munsi yigendeye. Ibyo koko, umutegetsi arategerezwa, ntabwo ategereza. Ngaho si genda, ihute. Umurabyo uratinda. Ihute rero. Ariko se Nyangezi namenya ko nirukanywe ubukwe ntibupfa? Ariko nsa naho mfite umwaku, none bakobwa bahura n'umutoni sinaba ngowe.